aravuga ngo nanjye kuva uyu munsi ndaguciye mu bana banjye, uzapfe nabi, uzagwe ku gasi, uzashaka umugabo w'imbwa w'ingegera, muzajye murya musabirije mu ngo z'abana banjye. Mu bana banjye ni wowe utazika, kandi aho uzagira hose ntukigere uvuga ko ndiswa. Papa wawe azagenda abe Yozefu. Abari barabose bakoma mu mashyi, abanyweraga inzoga ku birahuri bagakomanya ngo ku buzima bwacu, ngo yego, ngo ntiwumve ijambo, ngo ikibyimbye kimeneke, ngo ntagusuzugurwa n'umwana w'ibyara. Mama araguruka Terezi, usuzuguye so, ndi nyoko narakubyaye, aturamwaje. Arangije mbona afashe nawe ku ibere ry'iburyo, aravuga ati pu, ati ndakuvumye, uzapfe nabi, uzagwe ku gasi, uzohuye. Avuga nawe ibyo yagombaga kuvuga, aravuga ati nanjye aho uzagira hose ntukigere uvuga ko ndi nyoko. Mama wowe azagenda bibikira Mariya, abantu bakoma mu mashyi, ababyeyi batera impundu. Turatumwaruye ishyano ry'umukobwa ryari ridukojeje soni. Nanjye ndahaguruka mpita nzamura ikiganza ni Nyagasani Yesu. Abo niringiraga ko ari ababyeyi banjye banyihakanye mu ruhame rw'abantu benshi, bandaza ababyeyi nabo bifashije uri kuri iyi si, uzambire umusaza wanjye. Nitwa Riziki Chantal, ndi umukristo wa Kirura muri paruwasi ya Muganza mu karere ka Nyarugenge hano i Kigali. Behe ku mavu n'amavuko yanjye, kavukiranje ni ku Gisenyi. Papa na mama bariho. Mbere y'uko mvuka navutse ndi umwana wa kane, iwacu abana turi barindwi, abahungu ni batanu, abakobwa turi babiri. Ubwo rero buri minsi itatu ngo mvuke, papa yagize gutya arota inzozi asurwa na marayika. Mu masaha ya saa cyenda z'amanywa yagize umunaniro mwinshi ahita ajya kuryama, yari afite akazi keza ariko hari kure y'iwacu. Muri uko kuryama rero abona marayika aje mu nzozi, amusuhuza mu mazina ye yombi, aramubwira ngo gira amahoro y'Imana. Nawe aramusubiza ngo urayahorane nawe. Yari umukristo wa Kiliziya Gatolika. Aramubaza ngo fora umwana wawe yitwa nde? Aramusubiza ngo yitwa Rizi. Yabanje kureba ikirere buri zina. Amubaza ubwa kabiri, ku nshuro ya gatatu aramubwira ngo yitwa Riziki Jeanne Marie Chantal. Aramubwira ngo uragitsinze, gira amahoro y'Imana. Agiye kubona abona aragurutse aragiye. Nuko papa rero yicuye yibaza kuri izo nzozi ko yaramaze kubyara gatatu abyara abahungu. Aribaza ati se umbyaye umwana w'umuhungu nzamwita aya mazina ko numva ari n'iry'abakobwa? Nuko ubwo rero birangiye afata umwanzuro nyine wo kunyita ayo mazina. Mvutse navutse ndi umukobwa, unarikuye mvuka ndi umuhungu, nyine bari kunyita Riziki Chantal kuko papa yari yabyanditse anarasinya. Nuko birangije rero mabyiruka yanjye ndi umwana muto, nabyirutse nkunda Bikira Mariya cyane, ngajya ajya mu Kiliziya ndangajwe n'amashusho ya Bikira Mariya, nzaguriramo n'umuryango wa Kiliziya Gatolika bita Muvoma Sacerdotale Mariale. Uwo muryango ushingiye ahanini ku bintu by'amabonekerwa yabaye hirya no hino ku isi, harimo n'ikibeho mu Rwanda. Nimara kumva ubutumwa bwababonekewe nibwo natangiye kubishyira mu bikorwa, arimo gusenga cyane, kuvuga rosari ya buri munsi, kwiyiriza ubusa kabiri mu cyumweru, kwa kabiri no kwa gatanu habe no kunywa amazi, kwa kabiri ngazirikana ubabare bwa Bikira Mariya inkota imwahuranye umutima, kwa gatanu ngazirikana ubabare bwa Yezu ku musaraba. Ubwo noneho byaje kurangira, nabwo natangiye kujya nkora amasengesho y'iminsi irindwi ndarya ndanywa. Bitangira ngeze mu mwaka wa gatanu primaire, kwiyiriza ubusa nabitangiye niga mu wa gatatu primaire. Mu wa gatanu primaire nibwo natangiye kujya mara iminsi irindwi, nabikuye mu gusoma ubutumwa bw'abana batatu baboneka i Fatima mu Bufaransa. Mu gatabo ne nasomye ko numvise karimo uwo bita Luciana ya Santa na Francisco. Nkimara kumva imibereho y'abo bana, nanjye nagerageje kubishyira mu bikorwa uretse ko ntari kubishobora nk'uko nabo bakoraga. Nuko ariko naragerageje. Uwo mwaka wa gatanu ayo masengesho narayakoraga nkayasoza ntanyoye n'igitonyanga cy'amazi, mfite intego ivuga ngo Yezu nawe Bikira Mariya mubirebe ko umubiri wanjye mutanze igitambo, Imana ibabara abanyabyaha b'isi yose ntizabarimbure, na roho ziri mu purgatori. Nta kindi cyifuzo nabaga mfite. Uwo mwaka wa gatanu nibwo natangiye gukoramo ingendo ntagatifu zijya Kibeho n'amaguru, kuva iwacu ku Gisenyi ugaca ku Kibuye ukagera Gikongoro Nyaruguru. Ni urugendo rw'iminsi wa gatanu twageragayo
muruko kugerayo twageragaho ibirenge byabyimbye byaratutitse birimo amazi ariko n'urugendo nakoraga nishimye cyane nabwo mfite ya ntego ivuga ngo Imana yabara abanyabyabisi yose naroze iri mu purgatory nta kindi kifuzo nabaga mfite nagiye kibe ishuri 8 nuko ariko mu kujyayo kwanjye hari giye nigeze kujya kibeho wenda navuga ko ari nko ku nshuro ya gatatu niba tari ya kabiri nibuka neza nsanga mu rugo papa yateranije abantu benshi yabahaye amayoga kuko mu rugo papa wanjye yarize na mama yarize barifashije nuko nsanga papa yatanze amayoga unywa byeri mitsingi buri wese n'icyabasha batetse bagaburiye abantu batumiye n'inshuti za kure nuko mwiramukanya n'abavandimwe akoze mu rugo papa bayanyumvise amereza karibu muri saro arangije aterura ijambo aravuga ngo yurize iki mureba namubyaye mukunzi mufite imishinga myinshi nzamurihira yige na kaminuza amafaranga yo kumwishyura arahari ariko afite ikibazo arasenga bikadutera ubwoba tukano bizakurizamo kwa bumusazi ntakurikira amasomo ngo yige arangije aravuga ngo none mwana wanjye fata ikaramu n'urupapuro wandike usinye umandike ikiganza urahire uvuge ko uzarinda wipfira udasubiye ikibeho n'amasengesho ukorera mu rugo kutazongera kuyakora arambwira ngo mwana wanjye icyo usaba cyose ndakiguha yaba amafaranga usaba ushaka yaba inka usaba izo ushaka yaba amasambu usaba ushaka n'unkorera icyo gikorwa abantu bose bari bateze kumva icyo mvuga ndagurukanye rwose papa wanjye nange ndagukunda ariko nawe waza n'umuhoro ugashyira kuri kano gakano kanjye ntacyanandukanya n'urukundo rwa Kristo nivuga gutyo abagore baraho baririza bariririza bamwe baratangira ati mbega umwana we mbega umwana w'umukobwa ngo arasuzugura se ati se ubu tuzareke kubyara abandi bati abagabo barirakaza ati mbega umwana mbega umucenye n'amabere bamwe ati ndagatora kugisenya abahazi barahazi iyo umuntu wawe yakwanze arabikwereka abagore bari kwiriza abagabo bari kwirakaza papa aravuga ngo araguruka ati mwese mutuse mutuse aravuga ngo rizi unsuzuguye ndi so narakubyaye mwujeje isoni murame rw'abantu benshi bangana barya aravuga ngo nanjye kuva uyu munsi ndaguciye mu bana banjye uzapfe nabi uzagwe ku gasi uzashaka umugabo w'imbwa w'ingigira muzajye murya musabirije mu ngo z'abana banjye mu bana banjye ni wowe utazika kandi aho uzagira hose ntukigira uvuga kondesko papa wawe azagenda abe Yosefu abari bara bose bakoma mu mashyi abanyweraga inzoga ku birahuri bagakomanya ngo ku buzima bwacu ngo yego ngo ntiwumve ijambo ngo ikibyimbye kimeneke ngo ntagusuzugurwa n'umwana wibyariye mama araguruka Terezi usuzuguye so ndi nyoko narakubyaye aturamwaje arangije mbona afashe nawe kwibere ry'iburyo aravuga ati ati ndakuvumye uzapfe nabi uzagwe ku gasi uzohuye avugana w'ibyo yagombaga kuvuga aravuga ati nange aho uzagira hose ntukigere uvuga ko ndi nyoko mama wowe azagenda bibikira Mariya abantu bakoma mu mashyi ababyeyi batera impundu ati uratumwaruye ishyano ry'umukobwa ryari ridukojeje soni nange ndahaguruka mbita nzamura ikiganza nti nyagasani Yesu abo nirengeraga ko ari ababyeyi banjye banyakanye mu ruhame rw'abantu benshi bandaza ababyeyi nabo bifashije uri kuri iyi si uzambire umusaza wanjye nkimara kuvuga gutyo bari bara bose ngo yego ngo tumba agenda ngo kave mu bandi bana ngo Yesu asabe musaza wawe kuko nyine ni ibintu bizwi iyo umukire avuze ijambo rubanda rwose niho rujya nta muntu ujya uvuguruza umukire ko avuze nabi na Bibiliya bivuga noneho papa aravuga ngo guhera uyu munsi ntuzongere kurya mu rugo rwanjye nagiye mu cyumba ndikurira nifatira ishapure nivugira rozari nayirangije batashya baryama baryamye nshyira ishapure y'impuhwe z'Imana n'isengesho ryo kuryama ngikora ikimenyetso cy'umusaraba mu gusoza isengesho ryanjye mbita numva ijwi ry'Imana rimpamagara rimbwira ngo rize iki mwana wanjye humura ndi kumwe nawe rirambwira ngo murahirwe niba batuka bakabatoteza bakabaca bakabavuma bakabakorera ibibi byinshi babahora izina ryanjye kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru nkimara kumva iryo jwi agatotsi karaza mu gusinzira mbona umugabo wambaye ikanzu yera arambwira ngo umwana wanjye ngo nkujyanire mu ijuru
ati mu bantu bagize amahirwe yo kurungurutswa mu ijuru ni kera najyanyweyo nabonye byinshi nubwo nkabona umwanya wo kuvuga ariko aho nakandagiye hose muri iki gihugu njya mbwira abantu ngo hahirwe umuntu uzajya mu ijuru kuko navuga ko umutima wanjye nturavayo naciye mu ntambara nyinshi zari gutuma ngwa nkandavura ariko ako kantu ko kurubeshwa kureba mu ijuru meze hari nabyitana nk'umuntu wahumanye gusa hahirwe umuntu uzajya mu ijuru ibyo byose sinabijyamo nibuse bwarakensubira mu mubiri bo ubwo mfite igihe nagenda mbisobanuraho namaze umwaka nkemereye kurya mu rugo iwacu ku mugaragaro keretse kunyibira ibyo kurya ubwo sinabona uko mbyinjiramo nanone narakubiswe nzingoni cyane kuko iki gihe cyarageze mama mbera nka mukadata akajya mpimbira ibyaha kuri papa nk'urugero hari ke papa yasize 140 mu ikoti yariri yacitse amafaranga agwa mpimbira yaje saa sita muri pose nuko ubwo yambara ikoti yari ariho umuvumbi ariko abanza kureba ya mafaranga ntiyayabona ntiyitegereza neza ngo asubire ku kazi arahindukira abaza mama ati ko nagiye ku kazi mbere ko njya ku kazi nasize 140 mu ikoti aya mafaranga mwaba mwayakoresheje mama aramubwira ngo ntushakire kure nyiriza iki nabonye asaka iryo koti yari kora kuyengira ngo agiye kurikorera amasuku papa yansanganije urushyi bita dubure nuko ubwo mbona inyenyeri zitakara amaraso mu mazuru mu kanwa arangije afata ukuboko umutego hasi mama bayazanye igiti papa arakubita mama akajya amubwira ati kubita cyane mumare mu bujura umwana w'umukobwa utangiye kwiba amafaranga angana gutyo azajya kuba inkuma ageze hehe ko azaba ari igisambo kimwe cya karundura kimwe gitobora amazu nuko papa arakubita inkoni irashwanyagurika barambika intoki hasi mama yari yazanye indi bakajya bambaza ngo mbwire amafaranga wayashyize ari papa mbaza nkamurayira nkamurayira imana nkamwumvisha ko ntari igiceri cy'atanu nakozeho ubwo nacikaguritse ibisebe ku maguru he ku maboko yaje kundekura agendana uburakari bwinshi papa ni umuntu wigeze kuba umusirikare unakomeye nuko muri kwa kugenda yihuta amaboko akora muvoma akaboko kakubita ku ikoti akumva arimo ibintu bibyimbye nuko yageze yarenze ku marembo y'iwacu yakoze muri rya koti yitegereje neza bya bintu biri mu ikoti yumva namo yitegereje neza asanga ni ya mafaranga arayabarasanga aruzuye arakataragaruka abwira mama tuzi n'ikindi uzi ko rizi kinamurenganije yariri yari yacitse amafaranga yaguyemo imbere mama ati ihute ihute wakererewe ku kazi iminota yakurangiranye nuko ubwo rero byarukoroso rwabyukaga papa yise yikatira rigendera mama arakataraza Therese ndi nyoko narakubyaye uzagira amahoro ntakiriho umunyarwanda yaciye umugani ngo ushaka ngo uko nyina yashatse amaramaso mbe nyirama aho ugira ngo uzashaka umugabo mwiza nk'uwanjye uzashaka akagabo k'imbwa imbwa rubebe arakayanciraho muri iyo minsi mama yicaye ku ntebe y'agasonga bugari ahagurutse gitenge gifata umusumari gifata umusumari ufata mu gitenge kiracika mama baragitaye mu kukijugunya ndagifatanyiza na n'urushinge ndacyambara nimugoroba mama avuye mu kazi asanga ndacyambaye bukeye bwawe nimugoroba asanga ndacyambaye ntacyo yavuze papa tashye mama yagiye imbere ye ya papa agenda ari kwiriza ati buriya washatse abagore bangahe kugira ngo umukobwa wawe ajye anyambarira imyenda papa yahise afata baramfashe barankubita ubwo inkoni zari zije zunga mu zindi nuko arangije arakubita bafata cya gitenge bacishamo icyuma barasatagura bakihindura ubushumi barajugunya icyo papa yambwiraga ayankubitaga ambwira ngo jya wubaha nyoko nk'uko wubaha Bikira Mariya nuko ubwo numva mbaye umwanzi w'igitenge numva nzarinda mpfa ntungiye kwambara igitenge nkijijwe Imana imbwiye ngo inshaka sinshaka kuzigera uhagarara imbere y'ubwoko bwanjye imbere y'abantu udakenyeye igitenge niyo mpamvu irambwira ngo nawe wabwiriza abazungu hehe hose ujye ukenyera igitenge niyo mpamvu abantu benshi banziho gukenyera igitenge nuko ubwo rero inyuma y'ibyo byarangiye riziki naciye mu ntambara nyinshi narwa hari igihe narwaye igisebe ku kaguru bigera y'igufa rigaragara
nubu ndacyafite ako gakovu kuri icyo gisebe papa ari umuganga nabaga muri rama ariko ndwaye igisebe bavuze kumvuza navuga kuvuza bakambira gufite Joseph na nyoko Bikira Maria ibibazo byawe n'ubukuriye kubibwira ibyo ni ibibazo bitatu reba hari umugore ufite mama waje kudusura yitegereje igisebe nari mfite abaza mama tibekana muri rugo mwabuze iki kuyu mwana mutajya kumuvuza mama ati iyi yahise amubwira ngo ruzi ko igisebe cyabyara kanseri bakaba bamucakaguru mama ati ati kumucakaguru gusa uruzi yaba bamucagamo kabiri uwo sapfuye Leta y'u Rwanda yabihombye iki muri amisi mama yamimbi icyanjye nkivuga nahuye n'abamama gusa nuko papa yarankubise akubita inkoni mu gisebe nikubise yasemera umwuka akomeza guhondagura kivamo amashyira igisebe kiba gishyashya cyomewe n'izo nkoni binyibutsa ijambo ryo muri Zaburi rivuga ngo Imana yacita kubatagira shinge na rugero iyo udafite shinge na rugero Imana ikwitaho nuko yarutse ko ari igihe udafite shinge ariko ufite rugero warize nta kazi iyo ni rugero nuko wenda se ntufite ababyi papa wawe ariko ufite mama we mujye inama muhuza uri kumwe na rugero ufite mbese icyagutabara kandi ukagutabara ubutabazi bwa bugufi iyo ni rugero uhagize ikimpinduka nuko nikomereze igihe cyarageze mama mu ntambara y'abacengezi n'inkotanyi baje kunjuka kunjya banyohereza mu birunga mu cyo kibirwa aho bita muri bikoro kuzana y'ibishyimbo ariko mama yashakaga kumpfa 98 nibirebire n'uburyo naguye mu maboko y'abacengezi ngaraswa amasasa abiri akangwa ku ibere ry'iburyo akagwa hasi cyo ni igitangaza nabonye ubamye bwanjye butwara amasaha 8 ubu rero mu minota sinashobora kubivuga wenda muri hangana kugenda simbuka ubu navuga ni nko ku ngingo z'amakuru nagarukiye mu gatatu segonderi iwacu banga kundira nese nkomeza urugendo rwo mubihaye Imana nagiye muri komunote bita Bizera Mariya ni Imana nari narasezeranye ndarahira namaze mu mwaka n'igice mvamo biciye ku mudamu ukora muri kese sosiyare uwo mugore ni we watumye nsezera kuko twayituziranye ikibeho kubwo kugira ikibeho ngo atere indirimbo za Bikira Mariya abantu bakankunda n'utari kumenya akamenya uwo mugore yankurikiranye bagiye ikibeho ubugira kabiri batambona abaza impamvu ndakiboneka ikibeho kuri bagenzi banjye bo ku Gisenyi bamubwira ko naje kujya mu bihaye Imana yarankurikiranye nza kugira amahirwe yo guhabwa uruhushya njya kumusura i Kigali turaganira wa mama anyemerera ko agiye kusubiza mu ishuri nkiga ngazajya muri komunote nashaka kujyamo kuko iyo nari naragiyemo ntagariyo nashaka kujyamo bari baranze kunyakira kuko nta diplome nari mfite nuko anyumvije ukuntu rero agiye kundihira iyo ngeze ahantu nibuka ijambo ryo muri Yeremiya ibice 17 umurongo wa 5 avuga ngo havumwe umuntu wiringira umwana w'umuntu iryo jambo naryo riza kunushaho kubw'ibyo rero naranze mva mu bihaye Imana mubajije amakuru yo kwiganira musigi adresse arambwira ngo ihangane nta buryo bwo kurihira buhari nakize ibibazo byinshi ubwo noneho kwiga kuri njyewe ndicara igihe cyarageze iwacu banjugunya muri uyu mugi wa Kigali bambeshya ko banzanye kwiga babigambanye na famiye yanjye Kimihurura namaze y'amezi 3 muri famiye baransezerera subira iwacu ariko bari banjyanye mu bintu by'ubutayeri hariya mu mugi nuko ngeze iwacu papa teranya abaturanyi azana ikese ebyiri za primus ari nimugoroba barampamagara tabitaba papa yicaranye na mama abwira abantu bari barahundagira ngo mbabwize ukuri yuko abantu benshi bazi kuyuriza ikinanga ari umwana wanjye ari twe twamubyaye ngo ariko burya ntago ari umwana wacu ngo iwabone i Kigali ngo none nk'umubyeyi ugira umutima mwiza ngo ndagira ngo mutekeshe kumugaragaro ubutazagaruka muri urugo kundi ahasumbutse amazuru nuko ubwo ngo yasumbutse amazuru ngo tazaza kunyerera kubana ya 8 ubwo yiniye mu cyumba anzanira amverope yari irimo 15,000 ifungishijwe garafesi aho ni muri 2004 mu kwezi kwa kabiri gutyo papa yambaye amverope arambwira ngo akira ndagutekereje sinzongere kukubona hano muri urugo kundi
ubwo rero ngo kuko naje Kigali mugani wa wamuhanze kuko nagiye ubuganiranye kuko naje Kigali nashatse akazi ariko mbere yuko nzana Kigali Imana yari yaranyumyeho abarukore nitegura kujya mu bihaya Imana grupe y'abanyamasengesho ku Gisenyi baba Pentecote ndimo myitegura kujya mu bihaya Imana buri cyumweru kimwe Imana irambira ngo mwana wanjye ibiri yugiyemo si ibyawe uri umukozi wanjye muri iki gihugu irambira ngo uzamvugira imbwira byinshi ndetse no mu mahanga ndabarukore ndabapinga nuko kubera ko nabonaga batitira umuntu akajya mu mwuka bamanuye ari batatu umwe yava mu mwuka undi akawujyamo umwumva umwe aravuze ngo ri ati nduwiteka Imana aremye ijuru n'isi nge nkuzura gupinga nkibaza ngo umunyavuga inyuguti imwe ngo ri akayisobanuramo amagambo miliyoni kabona n'abanyamitwe ariko nta jambo Imana ivuga ngo rihere naranze njyayo ariko mu kumanurira isoza ry'ubuhanuzi bavuze ijambo rikomeye Imana irambira ngo mwana wanjye n'umukecuru arubimanuriye arambira ngo ibyo ngubwira ntabwo uri kubishyikira bizacishwa mu muriro najugunywe Kigali rero ari gihe cyo guca mu muriro cyari kigeze ubwo najyaga ndira niririsha nuko ubwo niho nisanze mu bumayi bobone birebire nariye puberi nzoga ari bwa nyagiwe n'imvura puberi nayinjiyemo bibiri kane mu kwezi kwa kabiri dufaranga twose twarashize nashatse akazi ndakabura nshaka nakikiboye ndakabura iyo ngeze hano mbwira abantu ngo mu jambo ryo mu byahishuwe ibice bitatu jambo rivuga ngo wandikire Marika w'itoro rya Philadelphia ngo niyikinga ntihagire urukingura Imana yakinze nka wagukingurira Imana yantabaye muri bibiri karindwi mu kwezi kwa cumi inkuye muri puberi ubuzima bwa puberi nabwo ni burebure mu myitso ya mbere ndya puberi ngafatwa n'uburwayi bwo kwituma amaraso nyuma y'ibyumweru bibiri ntangiye kuyirya nzubugari bwa nyagiwe n'imvura nzumuceri watetemye wo muri puberi ibishwa by'inanasi bakanja kanjije mu bimbotera buriya nakobwira naho byari birinda bizi nabaye mukizu cyari cyaririyemo moto amabaterashi kwanyagurika imvura yagwa nkararamagaze hari amukiyovu cy'abakene ndwara ubwo burwayi bwo kwituma amaraso ngenda numva mu nda yakamo umuriro inkama zisa n'izicikagurika nigiriye inama yo kwiyahura nisunikiye mu modoka ubugira gatatu harakuri amazi kamfatiraho feri nibirebire n'uburyo natoragwe igiceri cya senkandi nkaguramo ikinini cy'imbeba nkakirya habe no kwatsamura habe n'ubwakuma mu mihogo njya mbwira abantu ngo urupfu narwo ni imari burya narwo rurahenze hari igihe narwo umuntu arwifuza ntarubone nuko ubwo rero nibirebire igihe nayibayemo cyakoze iyo ndwara narwo nayivuwe na marayika anzanira umuti kuva icyo gihe ntabwo ndongera kurwara indwara zisanzwe keretse wenda nko gusarara amagripe gukorora nige narukoza akisida ngira ikibazo cy'iryinyo gutyo barankura ariko nta bundi burwayi busanzwe nuko nyuma yaho rero navuye muri puberi bibiri karindwi mu kwezi kwa cumi nibwo Imana yampaye akazi keza muri New Kigali Designer muri bibiri na karindwi bambe bibiri karindwi mu kwezi kwa cumi n'abiri nibwo nakizirizwa kakiruhura muri bibiri n'umunani nca mu ikosi rya nyuma hariya biryogo Nyamirambo nanone Imana ikinyigisha ku mwana w'umuntu byashoje mburana n'abasiramu twari duturanye nyine bavuga ko ngo natutse intumwa y'Imana Muhamadi nibirebire ndabatsinda nibwo Imana yambwiye ngo ujya gusezera ku kazi ntuzongera gukorera umwana w'umuntu ukundi utangire umvugire kuko ufite byinshi byo kubwira abantu mu gutangira ivugabutumwa nanone natangiye mbwiriza numva nantu hambere nabwirije ari Nyarutarama kuri ADPR muri uko kubwiriza kwanjye rero ngira intambara hirya no hino aho najyaga bakavuga ngo mvuge ibikomeye cyane hari naho banyirukanaga amaze kubwiriza ati nimuwe n'amazi yo kunywa uyu mukobwa agira akanwa kabi we avuga nabi nuko tugene nanutsengana n'urutoki nibirebire inzara yaranyishe kuko icyo gihe ntangira ivugabutumwa naritangiye bibiri n'icyenda mu kwezi kwa gatandatu ndumva nabatijwe ku tariki makumyabiri z'ukwezi kwa gatandatu icyumweru cyakurikiyeho hari kuwa gatanu nibwo nagiye kubwiriza Inyarutarama nibwo bwa mbere nari mbwirije mu rusengero nuko ubwo rero riziki
nyuma yaho muri ngajya mpugurwa cyane ngo narihuse kuvuga ubutumwa ntaruzura umwuka wera nanjye nkawusengera muri uko gusengera umwuka wera ntizera ko ufite umwuka w'Imana Imana ikajya imbwira ko ngufite simbyemere byashoje 2012 kuko mbere yaho yabanje kumbwira ngo ngiye kugucisha mu gashuri k'abahanuzi kazasoza ubona ikimenyetso cyuko ufite umwuka wanjye ibu buhamya numva nabwo narabuvuze buri kuri YouTube ikibo buryo Imana yankoresheje kuri boîte Cadillac igashya nuko ubwo rero nakiye ntaruka byinshi cyane sinabona uko mbivuga nuko ubwo agashuri k'abantu zinakanyuzemo nuko kaza gusoza 2012 Imana imereze icyo kimenyetso cy'uko fite umwuka wayo nuko ubwo kuri Cadillac kubera ko abantu bajyaga bambwira ngo ntabwo mfite umwuka w'Imana sinemere ko nanjye kuko mva ntawo mfite kuko ndatitira ngo mvuge indimi nagiye nsenga cyane mu buvumo mu butayu musaba umwuka wera Imana ikajya imbwira ngo urawufite uransaba ibyo ufite hari n'igihe yigeze kumbwira ngo junyurwa n'ubuntu bwanjye komba muri wowe nawe ukaba muri nje irambwira ngo wigeze usoma yehe mu muzingo w'igitabo ko naba naravuze indimi nyinshi cyangwa naba naratitiye irambwira ngo urimo ibintu byinshi nta mwanya wabona wo kuvuga indimi mbwira Imana ni nzajya mbirezima ariko nange ibi bintu byo gutitira nange bimbeho nuko Imana irambwira ngo ubuntu bwanjye buraguhagije irambwira ngo ubwo wanze kwemera ko ufite umwuka wanjye umwuka wanjye wera irambwira ngo ngucishije mu gashuri k'abahanuzi kazajya gusoza ubona ikimenyetso cy'uko ufite umwuka wanjye wera agashuri nakanyuzemo k'abahanuzi kuko niba naragiye gusenga ahantu nabwirije ndibuka nigeze kubwiriza mu cya hafi atugira n'ibihe byiza cyane ariko bambereza akanya gatoya nuko nshoje ikibwiriza abakozi b'Imana bamwe bababwira ati wabwirije neza ubuze ikintu kimwe ubuze amavuta y'umwuka wera mbari bagiye kutwakira urati niyemeje kugusabira umwuka wera undi ati nange bamwe bakajya bambwira ngo nutabatizwa mu mwuka sinzongera guhanura kuko nange barasaga ku kintu ushaka kandi ufite amatsiko barambwiye ati ijoro ntugira ujya turajyana tujye kugusabira umwuka wera naragiye tugeze rero aho handu kuko biyemeza barabakoze Imana bagera nko muri batanu turiyeza hari ahepfo ya Muhima kera habaga icyumba nyiracyo nuko yitahiye yarapfuye aho bita kwa mama Jeanne baransengera batwarabanje turiyeza turasenga birangiye rero baravuga ngo hano hari umuntu banarahanurira na turayisenga turaririmba barahanura nuko ariko Imana iryuma kuri njyewe iraceceka nuko baravuga ngo hano hari umuntu twazanye tugiye gusabira umwuka wera baransengeye nari mpfukamye baza kunanirwa bamwe bakajya banzunguza bagira ngo wenda nanjye biziremo noneho bamaze kunanirwa bamwe batangira kwicara kundekura bicara n'abandi twari twasanze aho bari kunsengera babonye ko byanze hasigara hari umusore umwe uri kunsengera aranyanyaza umuhanuzi bakajya bavuga indimi ariko Imana ntiyagira ikibabwira nyuma yayo nawe ananiwe yanyeguye mu bitugu ava mu rushya arakubita mu bitugu tiski tiyoroshye urabona igihe nahereye nuko ubwo rero urushyi ndwumvira mu bwonko amarira araza ubwo se waba wumva ubusharire bw'urushyi ukaba ukibatijwe mu mwuka nuko ubwo abandi bati babagabo babiri baravuga ati birashoboka ngo ajyana ku muryango birashoboka ko yaba yaraguye mu byaha ntabwo ari gusa dukurikije isengesho twamusengeye n'abantu 30 baba babubatijwemo nuko undi ati kuki wenda wahishurirwa mu mutima ntubigaragaze ati ngwino tumwatuze neza barambwira atatura neza cyugene nanutse cyane ngana n'uruto kindi mu buzima bungoye nuko baravuga atatura neza atatura nongera nazo niha n'ibyaha bwa kabiri maze kwatura umwe aravuga abavuze indimi ngo uratura ikiziriko warariye ihene atura ubwo busambanyi bwawe
no kwikinishiriza muri dushe ahantu nabaga nta dushe yahabaga ntabwo rero waba uri umushonje ngugire nayo marari yo kwikinisha cyangwa se ubwo busa ibyo bijya mu bantu bafite umurengwe nuko ubwo rero narapfukamye ko aravuze ngo ntagire umuntu wongera kuvuga utarabanza kwatura kubera amaso ya beshi ndapfukama n'Imana imbabarire gusambana no kwikinishiriza muri dushe ntabigeze ambwira ngo Imana ikubabare ngo aha kumwuka wera wari guca hehe nibirebere n'abandi bantu zinagiye mura nabo buri wese akanyigereza aho ngana nibwo naje kujya gusenga mu ishyamba narakaye ndavuga ngeze mu ishyamba mu butayu umbwira Imana ni naravuga ngo ri cyangwa avuga wenda nkumva nanjye njemo ndatiti ndeba mwijuru ngira Imana ndi sintaha wenda unyicira hanga nanjye ndashaka kumereza umwuka wera namazemo iminsi 5 wenda narabivuze nuko umunsi wa gatanu mu masaha 6 imvura iragwa iko ari nyinshi iranyagira nyuma y'iminota nka 30 yaguye umwanya munini birangiye izuba rirava mugende ikota gatotsi karaza mukuza ndasinzira mbona umugabo wambaye ikanzu yera arambwira ngo akakanya haguruka utahe mba ndakangutse ndeba mu kirere ariko wamana we umwuka wera waragushiranye warebye nawe ukunozaga ukansukaho ningira gutya kavuga ngo ri byibuze byonyine ngatinda aho nyice ako kanya mba ndongeye ndasinziriye gusinzira nanone muri uko gusinzira nanone nongera mbona icyobo kirekire kirimo umwotsi ucucumukabo w'umukara mbona fatirije kutwatsi mbona ngiye kukigwamo numva ijwi rimbwira ngo nanubu nturataha mba ndakangutse ndeba mu kirere tavuga niyo ni imitwe na Yakobo yanze kukurekura utaramuha umugisha bisemenya y'ukuri hano hantu nunkangishe gupfa nushaka kunyice simva ahantu utamaye umwuka wera nanjye ubwo nuko tagunonge gusinzira ubwacema akanya mbona abasore batatu mu ishyamba bameze nk'abanywara umugi bankubise amaso nabo barikanga bagira ubwoba mu kugira ubwoba nanjye ariko ndikanga ndavuga ni birushya baje kunsambanya nahise mfata agakapu nari mfite ndahaguruka ndatahabe no kuvuga mu mwami Yesu ndagiye ariko ngenda mbabaye kuko icyanjyanye ndakibonye umwuka wera nageze nyabwo mbura n'umugabo w'umudiyakoni asengera Nyarugenge w'umusaza ukuze aransuhuza arambwira ngo uraho Gideoni we genda uko imbaraga zawe zingana nuko birangiye nuko muruko yambwiraga gutyo ndamubwira nti ntubuze byose uranshinyaguriye arambaza ngo undi imbaraga uri gushaka nizo gukoza iki nizo guterura ibyuma nizo gukoza iki ndamubwira nti ntubuze byose uranshinyagura arambwira ngo wambaye ikirezi ntamenye uko kera arambwira ngo wanyira kimwe cya gatatu kizikurimo nihuse rero muri iyo minsi naratashye nibwo nagiye kubwiriza Kacyiru tutaha dukesheje muri uyu mwaka 2012 nageze mu rwego masa 3 z'ijuru ubwo sinabyinjiramo nibwo naraye mvuga ubutumwa mu mugi wa Kigali mu makabari mu mutubyiniro mu mabuate mu masa 7 y'ijoro nibwo nisanze hari ya kimihurura kuri boate Cadillac ibyo ni ibintu nta kujyamo ni birebire wenda muri yanganira giye nsimbuka naravuze indazi rankomera abantu baramwaza nazamuye isengesho rito cyane boate raturika ariko mu magambo nakundaga mu ijambo nari mfite nabwirizaga mu makabari ninjiragamo ubunde abantu bikugaga kunsohora narangije kurivuga bakandwana no konsohora muri boate ariko nayigezemo barekaga nginjira n'umutima mwiza ni ijambo ryo muri Yeremiya igice cya 51 ku munwa wa 6 rivuga ngo nimuhunge muve muri Babuloni umuntu wese akiza amagara ye muticwa mu bicumuro byawo kuko ari igihe cyo guhora ku iteka agiye kwitura ibihakwiriye iryo jambo ritabanzaga muri nge ngiye kuvuga hazaga iryo kumanuza bita Obadiya agira igice kimwe ku murongo wa 15 muri Bibiliya ni jambo rivuga ngo dore umunsi w'iteka uraje kandi uziya amahanga yose uko wagenje ni kuzagenzwa ibyo wakoze bizagusubira ku mutwe nuko ubwo naravuze nyine indaya zirankomera baramwaza ngo aramwaye yabuze umugabo umwe bakajya bazamurutumi ni bamwaza banyambarira ubusa abandi bakoma mu mashyi ndaya zanzengurutse nyinshi yara kuri boate nazamuye isengesho ritoya cyane boate biraturitse birahiye muri ruragurumana abari baraho bose ari kuri Cadillac baratangara ati wa mugore burya ni umuhanuzi ati ni umuhanuzi barwanira kundeba mu maso n'ibirebere zinabyinjiramo nuko n'uburyo naje kugira ubwoba ngatekereza kwiruka
mbona abantu bose bari kurwanira kundi mu maso, mbona moto na motari bari baraho, motari yicaye na ise nsimbuka mbanyura mufata moto nongura mu motari nturuhukire Nyabugogo. Motari yakije moto, abamotari bari baraho bose babazicayeho babaratwometse turenzaho bita kwa rastamene. Abamotari batangira kumpamagara ngumva mukozi w'Imana, ngumva ngo twebwe abamotari Imana iri kutuvuga iki ngo natwe tubwire. Ngayo nguko nibirebire angana bwanyubutse ijambo ryo muri Yesaya 5:5 ku murongo 6 turivuga ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka kwabonwa. Mu mwambaza kibari bugufi hari gihe abantu bifuza gushaka Imana nta gihe cyo kuyishaka bari mu makuba, mu munezero Imana bakayitera umugongo. Turi no mu gihe abantu basigaye bavuga ngo mbese Imana ibaho koko? Ndababwiza ukuri, ibyo byose ni agahe k'agahenge abantu bibagirwa Imana. Ariko iyo amakuba yaje nta utamenya Imana, iyo abantu bageze mu kaga urupfu rwabasatiriye ibyago na kuba babigezemo mu mazi abira, nta ubwirizwa Imana wari wese nawe yaba ari umupfumu usanga ari gusenga yambaza Imana, nta wambaza ibigirwa Imana. Ariko buhoro buhoro, ariko noneho kumenyekana byaje nyuma ya 2012 aho Imana inkoreshereje kuri Cadillac. Ngitangira kuvuga ubuhamya bwa Cadillac niho natangiye kumenyekana cyane mu ntara z'iki gihugu, abantu bakagira amatsiko y'ubwo buhamya bakantumira hirya no hino no mu biterane. Ibyo byararangiye. Ikindi ni keshi nakoranye n'Imana, Imana inangira umutima wanjye ikintu bita gushaka, yatuma ninjiramo ibintu by'urukundo. Hari n'igihe wenda suko wenda aho gatoya hari abasore bankunze Imana ikajya imbwira ngo icyo ndeba ni umurimo wanjye, mvugiriza impanda mu gihugu irukanga umbwirira abantu uko ngiye kosa. Ubwo rero birumvikana ntago waba uri muri urwo rwego ngo utekereze ibyo ngibyo by'abagabo, ibyo gushaka cyangwa se kudashaka. Yarambwiye ngo ibyo byose biri mu kuboko kwanjye, uko nagushaka niko nakugenza. Nta ruharuka ikifiteho, irambwira ngo nzagukoresha uko nshaka, nimbishaka nzagushyingira, nimbishaka kandi irambwira ngo ntuzambaze ngo urakora ibiki, nzakora uko nshaka ku buzima bwawe. Ubwo rero aho ngaho nta gisubizo nabona, ntanga kuko ndi mu maboko y'Imana. Yambwiye ngo ndiso ndi nyoko ndi inshuti yawe, ndi umuvandimwe wawe ujye umbonamo byose. Mu gihe wasenze ujyuze imbere yanjye wisanzura nk'uko umwana yisanzura ku mubyeyi, nuko ngayo nguko.
Thank you.